Muraho neza ni Young Grace mbahaye ikaze mu kiganiro Single Mother Vibe nkuko amaze kumenyera uyu munsi dufite umutumirwa. Ndagusaba gukora subscribe niba utarayikora, turagaruka mu kanya n'ubutumwa bwacu. Ikaze none muri Single Mother Vibe tugarukanye n'umutumirwa wacu. Reka tangira twibwira amazina ye n'icyo akora. Tuguhaye ikaze muri Single Mother Vibe. Amazina yanjye nitwa Isimbi Diane Oli. Ariko Oli. Aba ndi mushiki wa Gaso G. Ah, Gaso G umuhanzi wacu dukunda cyane. Yeah. Yes. Ukora iki mu buzima busanzwe? Ubuzima busanzwe ndiga busanzwe. Ah, umunyamyuga. Ibintu by'imyuga. Byo gusuka. Byo? Byo gusuka. Ah, wow. Nuko nta musatsi ngira wari kumutse. Uzayisuka umwana wanjye. Yeah, ntansuka Diane. Yeah. Anyway, rero Single Mother Vibe ni ikiganiro tuganira n'abasingle mothers aho tubohoka tugasangizanya stories z'urugendo rwacu akenshi rwatugoye ndetse tukigira hamwe uburyo twakwirinda ibishuko byato na hato mu bana bato, aho usanga u Rwanda rwacu rurwanira ko tuboneza urubyaro baba bakaruboneza twe twongera urubyaro. Niko ikiganiro cyacu cya Single Mother Vibe giteye. Ndashaka kutuganiriza nk'umusingle mother. Donc umenye ubwa mbere kutwite, wabimenye ryari, wabimenye gute? Ubwa mbere menya ko ntwite ko nari ndi umwana nari mfite imyaka 14. Oh, ntabwo nari nzi ibyo ari byo. Yego. Ariko nategereje ko kwa kundi nyine imihango, ukwezi kw'imihango. Yego. Nategereje ko iza ndabiheba kuko nyine ntabwo nari nzi ngo umuntu yasama gutya gutya bigenze gutya. Haciye ukwezi ndayibura. Nibwo nyine nibwo nahise menya ko nshobora kuba ntwite njya kwa muganga. Yego. Yes, ugeze kwa muganga ukimenya muganga akikubwira ngo byaciyemo uratwite, wabyakiye gute? Na disubwoba cyane kuko nari ndi muto cyane, ntabwo numvaga ko ibyo bintu bishobora gushoboka. Byarantunguye cyane n'ubwoba bwinshi. None se ninde muntu wa mbere wabwiye kutwite, ukimenya kutwite, ninde wa mbere wasangije kutwite? Ni umukobwa wabaga mu rugo wari inshuti yanjye. Yego. Yes, akenshi iyo umukobwa atwite surtout yakiri umwana, iyo akiri umwana akumva ko yasamye hari igihe atekereza ati ntabwo bibaho, ntabwo byashoboka, ntabwo byambaho, agatekereza rimwe na rimwe gukuramo inda cyangwa se donc hari ibitekerezo bitandukanye bitewe n'umuntu agira cyangwa se akagira inshuti aganiriza zikamugira inama yo gukuramo inda, ntabwo tugeze kubaho. Ibyo ngibyo biraba akenshi abashuti bawe nk'abana twiganaga narabibakozaga bikavuga ngo buri kigodi umwana ungana nawe ni gute ugiye kwishyira mu bintu byo gutwita, abenshi bakambwira ngo uzayikuremo, abandi bakambwira nyine wakoze ibintu bibi cyane, nyine baba bumva ari ibi, noneho ku mwana muto nkanjye abantu bose baba bumva ari ibintu bibi. Bakaguca intege, bakugira izo nama zo kuba wayikuramo. Ese wowe ukimenya ko utwite ni iki cyakuje mu mutwe, wowe wigiriye inama? Njyewe nagiraga ubwoba cyane, ntabwo kuyikuramo ntabwo byizije binzamo, gusa naravuze ati bizaba uko Imana ibishaka. Naravuze ati ningira amahirwe Imana izanyorohereza, wenda nzabyara sinzapfa. Ubwoba nari mfite wenda nako gutwita numvaga nyine kuko numvaga ko mama yaba yarabyaye akatubyara turi batanu, numvaga ati nanjye nta kibazo nshobora kuzabyara kuko nabonaga mama ako si ubwoba nari mfite ubwoba ko nshobora kuzapfa ahubwo ko nari mfite imyaka 14. Ndashaka mutubwire muri make utinjiyemo cyane uburyo wabwiye papa w'umwana ko utwite, kwakiriye gute?
biba bigoye ibyo abahungu nyine biba muri iyo minsi biba muri iminsi nawe yabazi kujya muhungu umubwire ngo uratwite narabimubwiye ntabwo akenshi ntabwo baba babyitayeho Bantu tugire ku rugendo rero umaze kumenya ko wasamye ubaye umubyeyi uratwite n'urugendo rutoroshye donc njye mvuga ko ari projet itarangira donc n'umushinga utarangira kubyara kuko ukomeza kuba uri muri icyo gikorwa uratwita urabyara urarera urakuza urashyingira ugira buzukuru donc ni bitarangira hanyuma mu gihe cyo gutwita ni iki cyaguteye imbaraga iki cyagushoboje n'indi wakubaye hafi mu gihe nyitangira nyine urabizi n'urugendo barutoroshe mu rugo nyine urabizi story yo mu rugo twari tubaye mu buzima bubi hamwe na buraraga ntwite nakenera n'ikintu cyo kurya wenda sinyibone nkababi nkaho mbwiwe nka naburara ako kwa kundi nyine Imana ikoresha nyine yohereza njya numva muri Bibiliya bavuga iyo heze igikona yabona life time saza wanjye nyine bya Gaso G uri mu petit muto cyane yego so yajyaga kugusyaga nyine bibya byo bita nyine kuvuga nyine abana bo mu mahanda birya bakora yagendaga gasyaga nk'ibyuma yagurisha nk'ibyo biro bibiri kuko mama wacu nabaga mu rugo kwa mama kandi na mama na papa twari dufite nawe yari yaradutaye urumva nari ndi kwa nandi nabanaga na mama na musaza wanjye nyine Gaso G nuko Gaso G arangije nyine akajya agenda agasyaga yabona nk'igihumbi akakizanira nkahaha nkarya n'ubwo buzima twari tubayemo niwe wanyitayeho kuva indifite ukwezi kumwe kugeza na none nenda njyaye niwe wamfashaga muri urwo buzima rwose yes Gaso G yakubaye hafi cyane ni intwari kubona umwana Gaso G afite imyaka ingahe imyaka icumi n'umwe icumi n'umwe ibibazo hari imyaka cumi n'umwe akajuwa aho ari umubyeyi w'umupapa amahoro n'imigisha bimubeho azavaho umupapa mwiza ubwo uratwise amezi icyenda arageze ukibyara ukibona umwana wawe mu biganza byawe yakiriye gute reaction wagize numvishe binejeje kuko buriya ndiryana iyo ubonye nubwo waba warabaye mu buzima bubi bwose ukabona kwa kundi ingira kuriye ubaye ubwo buzima bubi kuburara kutukwa n'abantu gucibwa akenshi nyine umukobwa yatwite nko muri karitsi bose baramwanga bakamwamagana nyine iyo ugize amahirwe nka famiye yawe yo ikagerageza basi kukuba hafi nubwo twatubaye mu buzima bubi ariko bambaye hafi nubwo ntacyo bari bafite ariko ntacyo banyumye icyo bari bafite twaragisangiye muri ubwo buzima bwose Okay. Ukibona umwana wawe yeshye gute? Wese umva ngo narishimye nashimye Imana. Nyine iyo ubonye umwana urarishima cyane kuko nubwo se yaba yaratarakwitayeho ataragufashije ako basi ukabona umuntu umuntu akuvuye urishimye naranezerewe cyane. Ni ukuri pe. Nibaza ko abana b'ababyeyi bose barabizi ko ibyishimo bya mbere ni umwana arashimisha anezeza. Hanyuma donc iyo ubyaye ubuzima burakomeza kurera kuta umwana ni iki cyagushoboje ni iki cyaguteye imbaraga? Ikintu cyane imbaraga akenshi kuko muri famiye na papa tugira yari yadutaye nyine kera cyane tubaho mu buzima bubi bwose ariko gato musaza wanjye nyine muri ubwo buzima nawe yaje kugira amahirwe ahura nyine n'abanyamakuru birangira azamutse naramurebaga nkavuga ati ibyo ari byo byose wiwe yabaye mu buzima bubi kurenza ubwo uyu mwana nkavuga ati icyo nzi cyo nawe we Gaso G niwe waneraga imbaraga nkavuga ati ejo n'ejo bundi nawe azamera nka Gaso G azaba ko numvaga ko byari byose Imana izamufasha nawe akaboko
Okay. Donc papa umwana byarangiye gucyo kubwira uheruka wa munsi akubwira ko adatera inda cyangwa nyuma mwaje kongera kuvugana. Miruka wa munsi nyine abimbwira tukanavugana muri icyo gihe gato nahise mubura birarangira nyine. Sorry. Mm. Bebe ni mukuru? Ni mukobwa n'umuhungu. Amaze kugira igihe kingana gute? Amaze kugira imyaka ibiri n'igice. Yitwa Axel. Axel. Yeah. Wow. Donc nyuma yo kukomeza kurira umwana imyaka ibiri n'igice wahise usubira mu ishuri, right? Yeah, naje kugira amahirwe tubona nyine ni umuntu wadufashaga kwishyurira na Gaso G ku ishuri aranyishyurira igihe gitoya biza kuba ngombwa ko nyine atagikomeje kutwishyurira nyine nka famiye birangira nyine agiye atatwishyuriye ya nyine nari narizeho gato nyine muri ibyo nakubwiye ni ya ako amaze kugenda urumva byahise bikansena. Yes. Hanyuma urakomeje urarira ndashaka noneho ko tugira inama abana b'abakobwa sibyo ibyo byose nubwo washobojwe na Gaso G ariko nawe n'umwana muto waramuvunnye nubwo byari inshingano kuba hafi kukwitaho na counsel wiwe ariko ninabigoye donc nibaza ko uko umwana yakuze donc ntakutagize ngo abeho neza kugeza magingo aya ariko nanone ntibyakoroheye no kubera ko ari mutateguye ni inama wagira abana bato kugira ngo batazisanga muri iyo kesi nk'iyawe bazabyare biteguye. Yes. Yeah, ikintu nagira abana inama abana b'abakobwa bakiri batoya birinde ibishuko by'abahungu abahungu nyine b'iki gihe wewe yishimira nyine kukubona arabigukorera ariko akenshi twe nitwe dusigarana ingaruka urumva ubuzima bwawe bwose hari n'igihe biba ngombwa ko ubuzima bwawe bwose abwangiza. Inama nabagira birinde ibishuko by'abahungu umuhungu nimba gukunda nimba no nuka nyine tubunabivuga gute icya mbere ariko ni ukwirinda ibishuko by'abahungu kuko abahungu nyine abenshi rimwe na rimwe hari igihe bitakubera nyine abana beza wenda ukabuzi ko azakubera umwana mwiza ariko nyuma bikarangira kwangirije life yawe kandi wari ufite ejo heza ariko nanone hari igihe bijya biba ngombwa ko ubyisangamo mu gihe wisanze muri ibyo bintu wagerageza ugashaka ukuntu nyine apana kumva nyine biterwa ubundi n'ukuntu famiye yawe iyo ibishaka hari leta ifite uko yabigennye nyine ya donc muri make twirinda ibishuko by'abahungu sibyo tureke kubiringira kubizeramo tureke no kwishora mu bintu akenshi tutazashobora cyangwa se kwishora mu bintu twe tukiri na bato tukiri bato yego urakoze ikindi nanone tukazasigana ingaruka turi twenyine kandi twarakoze turi babiri niyo nama wagira abapapa bahunga inshingano nk'ubungubu ugasanga mwarakundanaga ugasanga mwarakundanaga nyuma wakwisanga muri iyo kesi akahita yigendera ugasigara wenyine niyo nama wagira aba papa bahunga inshingano batita ku bana babyaye batereye n'abagore bateye amata ikintu nababwira ntago kuba kwihakana umuntu ntago uba uzi ngo uwo muntu imana yimufiteho uwuhe mugambi wowe ubwawe nyine ushobora kuruka bona birarangiye kunteye inda kuko usize nyine nk'umuntu w'amezina ukavuga ngo nyine ubuzima burarangiye ariko ntago ubuzima bwa buri umwe wahemukira bwa burangiriye hariya ikintu nababwira mu gihe byabaye ntukihakane uwo mwana kuko ntubuze icyo azavamo ejo hazaza abapapa mugerageze pe cyangwa se abahungu cyangwa abasore mugerageze mwite kuri famiye zanyu uganirize umuryango wawe buri kimwe cyose kuko guhemuka nta cyiza cyabyo kuko nawe ushobora guhemuka nawe kuko ejo ugasanga wa mugore wanze gufasha umwana nyine barya bareba sitori ye Gaso G aho ageze nka buriya se nawe ashobora kuzagera habi nyuma ya hariya yamugejeje yamwite kuri famiye yanyu kandi ntimukihakane
nuki akana umwana ubundi umwana numugisha yego numugisha yeah sure none se umukiri niki wakwitura nka gasoje kwera ko impamvu bigarutseho nuko yakona umwana muto kuri ubu bafite imyaka 11 ndibaza icyo yari afite imyaka 8 kwita utwite aho umuntu wakubaye hafi akabazi ko mukuru waratwite ngiye gusyaga right kugira ngo mbashe kubona ibiryo bya sister wanjye abashe kutunga umwana mu nda kurungura icyo wamwitura Mbanze mbibyirireho n'abakunzi be abafana be after anniversary umuhungu wanyu so na twamuteguriye kumukorera surprise nare ikiganiro nagiraga ngo nyine mbamenyeshe ko Gaso G afite anniversary nashaka kuzamutungura nyine nkamukorera surprise wow. Yeah kuko mu buzima bwundi nyine ntago azi anniversary cyane kuva yavuka ntago urumva yabaga ku muhanda ubuzima bwo ku muhanda ntago abamo kugeza igihe kimwe hari n'igihe atanabimenyaga ariko twebwe bakuru twatubiza ko twadafite icyo kumuha ya ubu ngubu nyine nagiraga ngo mbwire abakunzi be kwishyire hamwe banshyigikire tumuhe nka gift ya ariko inama zanjye zakenewe naye ndukunza Gaso G abantu fan naye nzara tukumwe na mbere okay nubwo ibiro bitemewe kubera icyorezo covid ariko gift twayengeza nicyo wabo kuko ni umwana ushimishwa n'ibintu nyine abana murabizi ni banezeza noneho umunsi uyu ni umunsi wa mbere agiye kubona cake mu buzima bwiwe urumva ni byishimo ko nyine ndashaka kumushimira yambaye hafi muri bike mfite mba numva nyine nshaka kumushimira abakunzi be nyine banandikira kuri nk'umuntu wifuza kumuha gift wifuza kugira icyo amubwira yanyandikira kuri nimero yanjye nkoresha kuri WhatsApp Yes, urakoze Diane nishimiye ikiganiro cyawe cyari cyiza hakubiyemo inama watugira inama wagira inama abana bato uburyo bakwirinda ibishuko by'abahungu sibyo wakoze cyane kandi cyo mwifuriza na mahoro n'imigisha mu rugendo rwa nk'umubyeyi nyagasara ajya kwiyereka ajya gushyigikira muri byose agutera inkunga ndetse ukoze umuhungu wawe wakoze cyane rero kuza mu kiganiro cyacu sinoma the vibe nakoze kudutumira Mwakoze cyane kubana natwe mu kiganiro Sigma the Vibe na ubutaha. Gusa ndagusakora like, comment, share kugira ngo ibiganiro byacu bigere ku bantu benshi by'umwihariko abana bato kugira ngo bashe kwirinda ibishuko byatuma tubibasore. Ndetse ukeneye services za bebe harimo gufotora abana, decoration z'abana, mu birori, ndetse no kwambika abana imyenda y'ibiro ushobora kutwandikira kuri DM of Genics, tugira Instagram ndetse na WhatsApp ushobora kutwandikira tugakorana nawe. Murakoze amahoro nyagasani akomeza abana namwe. Muraho neza ni Young Grace muri kiganiro kitwa Single Mother Vibe. Single Mother Vibe nganira n'aba single mothers biteje imbere aho dusangizanya experience kugira ngo abana bato bigireho uburyo hakwirinda zato n'ato zidateganyijwe kubera kusanga ari ikibazo cyugarije igihugu cyacu aho ba mama bacu baboneza urubyaro tw'abana bato tukarwongera. Ni ikibazo rero gihangayikishije igihugu niyo mpamvu Single Mother Vibe duhari kugira ngo tuganire dusangize abana bato bakiri munsi yacu batarabyara kugira ngo birinde ibishuko twe twahuye nabyo kugira ngo batazahura nabyo.
single mother vibe nanone tuganira n'abapapa bamwe batera inda abakobwa bakabihakana cyangwa se bagahunga inshingano turicara tukaganira tukamenya iki kibazo n'abakobwa cyangwa n'abahungu single mother vibe cha kuri YouTube channel yanjye ari Yangrace Wizera ndetse izagica kuri BTN ku cyumweru saa moya n'igice kugeza isambiri z'ijoro ndabasaba kudacikwa n'ikiganiro single mother vibe kuri BTN murakoze cyane amahoro ya nyagasani akomeza abane nawe.